kayibanda wahibanda wagarutsuka reba ibyo warani ukabizira byahindutse barinda kumunwa nerepurika mu bikorwa nikaringa barica bagatabo bakazura bagaza kukarubanda abyara wehe wagarutsuka reba amahoro twaririmbaga yahindutse amahongo lindu zaducura nawe lindu zaduhuza iteka iyo mbwiye kavakure akora mu rwubatsi kwita agakora mu mutana mu bitugu nabaye nka ya nyamanza dashwa matama yombi Kayibanda wahibanda wagarutsuka reba ibyo warani ukabizira byahindutse barinda kumunwa nerepurika mu bikorwa nikaringa barica bagatabo bakazura bagaza kukarubanda abyara wehe wagarutsuka reba amahoro twaririmbaga yahindutse amahongo lindu zaducura nawe lindu zaduhuza iteka iyo mbwiye kavakure akora mu rwubatsi kwita agakora mu mutana mu bitugu nabaye nka ya nyamanza dashwa matama yombi Kayibanda wahibanda wagarutsuka reba ibyo warani ukabizira byahindutse barinda kumunwa nerepurika mu bikorwa nikaringa barica bagatabo bakazura bagaza kukarubanda abyara wehe wagarutsuka reba amahoro twaririmbaga yahindutse amahongo lindu zaducura nawe lindu zaduhuza iteka iyo mbwiye kavakure akora mu rwubatsi kwita agakora mu mutana mu bitugu nabaye nka ya nyamanza dashwa matama yombi mukomere cyane ndabaramukije ni mukunzi wanyu mako nkuko bisanzwe rero uyu munsi wo kuwa umunsi wo kuwa gatandatu umunsi wa Jumamosi umunsi wo kwisabato ndabaramukije kugira ngo nyine tuganire kuko ni byinshi cyane byiza kandi biryoshye tugomba kuganiraho ariko ni byinshi cyane bibabaje tugomba gukosora ngo muri make rero uyu munsi hari abaza kwihangana kubera ko hari ibintu bitari kumvikana neza gute mako yatangira avuga ko Habyarimana yakoze ibintu byiza yarangiza akazana iriya ndirimbo irimo inyuro ntabwo ari inyuro ndabasobanura muri byose mu kandi kanya tugiye kubiganaho kugira ngo mumenye amavu n'amavuko y'iriya ndirimbo mumenye n'icyo mako atekereza ubwo ntimujye kure turi kumwe mbabikiye byinshi tugomba kuganiraho ikindi ntabwo tugomba kureba uruhande ngo uruhande rurakomereka niba tugiye gukanda reka dukande kugira ngo dukire tutabikoreye ubugome nta mujinya nta buryarya nta kwihimuranaho ndumva icyo ari cyo cyaba kizima ubwo rero ndaje mu kanya dukomeze nta kubeshya rero ntabwo ngambiriye kugira ngo ngire uwo nkomeretsa no ahubwo nta n'uwo nifuza kuba nashimisha kubera ko nshaka kuvuga ibyiza gusa nta nubwo nshaka kugira uwo mbabaza kugira ngo umutima ubabare ahubwo ikibazo nuko dukomeza twakomeje kujya tukizengurukaho mu bintu kandi ukuri kurazwi kurahari hari umugabo nkunda ibitekerezo bye ni umugabo bita Dawudi yari umwicanyi ikinakubwira ko yari umwicanyi uburya umuntu ukuha munyagitugu abamurusha igitugu abaturage nibo barusha umunyagitugu uwo ari we wese ubwira ko ari umunyagitugu burya hari umunyagitugu umuruta n'umuturage umuturage icyo gihe yahagurutse ntabwo ahagurukana amategeko reka ni igitekerezo cye impamvu nibyo tegeka umuturage ashyira imbere burya umunyagitugu wa mbere ukomeye ku isi ni umuturage ubwo rero Dawudi nawe yari umwicanyi kubera ko ntabwo wakwica Goliyati wari waramutse abantu ngo uvuge ngo nawe nturi umwicanyi nubwo nyine basigiriza bakaba ngo mu izina ngo ry'Imana biriya nibyo nyine bavuga ariko Dawidi yari umwicanyi nawe kabombo
Dawidi rero nuko arashinze aragiye icyambere cyo atwaye umugore wa Uriya nta nubwo yari umucanshuro Uriya yari umucanshuro burya ntabwo yari umunyayisiraeli umugore wa Uriya rero Dawidi aramwifunze aravuga ati rwose oya nasha rwose ahubwo ngo mubure umugabo wapfe ariko impamvu yari azi ko ari kwigira ibyo yigirira kumbe uwo munsi nyine uwo munsi warwo nyine nuko amutera inda imaze kumenyekana ati oya aho ngo bimenyekane yanjye so yacu bya bindi dukora ubundi gupfuka icyaha ukagipfukisha ikindi Dawidi ati reka dage bivugwe umwami ko yakoze ishyano nk'iri ntireka da nuko atuma Uriya ava ku rugamba Uriya avuye ku rugamba aramwongosheje ati wowe ati kubera ukuntu witwara neza ati genda ari iwawe rwose ubanze uruhuke wumve impumuro yo mu nzu nuko Uriya na wamubera ibamba gukurikiza amategeko ari igihe abantu benshi cyane bazira gukurikiza amategeko ntabwo nshobora kujya kwishimisha abandi bagenzi banjye ku rugamba bari kuwashirira amacumu usize hariya n'imyambire kadabiranuma ubwo Uriya aho ngo ahembwe neza ko ashimirwe ko ari umusirikare rwose witangiye abandi yarari no mu gihugu cy'abandi ahubwo Dawidi aravuga ati urabona Uriya mushenzi ngo arategura umutego niko bijya bigendye duteguye umutego inkotanyi zishaka ikindi kintu abicanyi bose bashaka ikindi kintu babandi batuvuguruze bashaka ibindi bintu noneho bibi cyane iyo duteguye umutego Uriya rero yateguye umutego ataranazi nuko arabizira ahabwa urwandiko rwo kumwicisha arushire jemedare arushire intwaza ngabo yari iyoboye urugamba ko uwo mumushyira imbere aho bikomeye apfe koze ibyaha bikomeye cyane mumushyira imbere apfe ku nyungu za Uriya kwari kugira ngo atazamenya ko umugore we ni Betsheba atwite inda y'umwami aho ingabo zijya kurwana ubundi bakabarewe bagasigara babagara urutoki batateye nuko n'ubimenye nawe bakamurasa nyine agapfa nuko rero iwacu nuko byagenze Uriya abanyagitugu bose ukuntu bateye abicanyi bose ukuntu bateye ntibashaka ko ibyo bintu bivugwa arumva yakwica ariko akumva ko ibyo bintu bidashobora kuvugwa ko mugomba kubiceceka arumva yakwica akagira ibyo ashatse byose ubwonko bwe akabuhisha ko imitima y'abantu izababara n'amatwi y'abantu azabyumva n'amaso akabireba nuko rero Uriya abarapfuye Dawidi bamutumaho Natani umuhanuzi Natani ati genda umubwire ko yamenje yababajuraho muri bya bitabo bya imwe bwa Kristo ntabwo nshobora kwibagirwa amajambo kuko n'amajambo nasomye kandi ibitekerezo byiza cyane nubwo hari byo ntemera ariko harimo ibitekerezo byiza cyane by'ibitubaho buri munsi singaho abandi bavuga ko Imana yari ituye mu Rwanda simbagaya kubera ko ibitubaho byose wagira ngo babikoporo yari barabizana bayiterekare nuko rero Dawidi baramubwira bati yewe ati hari umuntu w'umutunzi yari afite intama igihumbi aturanye n'umukene arangije afata ya ntama ya wa mukene arayitwara ati ndetse na wa mukene nawe yaramwishe ati uwo muntu ninde ati reka umuntu tetetete ati mumunyereke niko abicanyi bose bameze ati umuntu wakoze ibyo bintu kagama kaza te ati barimbuye abantu ati urabona ibintu bakoze bagize gutya bishe abantu barabamaze abo bicanyi bose bikigara abo bicanyi bose bari hano nuko ati ntibyumvikana atana hano basize bakoze izo ntore muzazibona atana hano mwasize mukoze kandi barimbura abantu buri munsi Dawidi nawe ati reka ibyo bintu ntabwo bishoboka nibibaho
atuwe mutindi muri iki gihugu akabaho ati nyamara arahari ati ngira vuba mumbwire Natani we kubera ko yari afite uwo mwuka izo mbaraga zazindi zivana abantu muri buzima busanzwe aramubwira ati rwo muntu ni wowe uwo muhemu ni wowe uwo mwicanyi ni wowe urutwa n'utwa abandi ni wowe nuko Dawidi rero ikimwaro kiramufata ni ikimwaro cyamufashe areba uwo mugabo bimubwiye ntabwo bafite ntasoni ati rero urabizi neza ko wamenje imbere y'Imana Dawidi ukunda bicanye bikunda Dawidi noneho arangije ahubwo ategeka abanyagi Imana yarambwiye ati kubera Natani yarambwiye ati kubera iyo mpamvu rero uriya mwana mwabyaranye ntazabaho agomba guhera agomba gupfa Dawidi kukwikunda ati reka hari abantu bajya basenga amasengesho byo kugira ngo mugure n'Imana uzi neza kwicaha ku mutima wawe gihari wowe mukeni wari mubwiye ntabwo amusabye imbabazi warangiza rero ukajya kwiherera n'Imana ngo uri kuyiha ruswa ngo uri kwipfuka mirise nisha kubireka amabiti n'amabuye birari ibimuga bitavuga birari ibipfa amatwi birari kandi birayambaza buri munsi bitiriwe bimena amatwi abantu umuntu akajya hagasengera ikintu kubera ira iby'ikintu ashaka kitaba noneho y'Imana agahita yita ko ari umufeki kubera ko siko biri Imana musenga sinzi ukuntu imeze ko izi byo gutekereza izi migambi yacu inana bimenye ko impamvu uri gusenga amasengesho no kugira ngo ibyo wifuza bigerweho Dawidi rero nawe nuko Dawidi ati abanyagihugu bose ati mwese mugomba kwiyiriza umva umunyagitugu mwese mwiyiriza kubera ko ntabwo umwana w'umwami ashobora gupfa mwabashenzi mwe mwese mwiyirize ntabwo yari amasengesho mu by'ukuri kwari ukwikunda mumbare kuba mfashe uyu murongo nkaba mbaye nk'umupasiteri ariko ni ukugira ngo mbabwire mwumve kuko mwese muri abapasiteri buri munsi mwese murasenga mwese murerekwa mwese mwiyiriza ubusa mwese mwogera uburimiro ku mfubyi mwogera uburimiro ku bapfakazi mwogera uburimiro ku miryango y'ababuze ababo mwarangiza ngo ibyifuzo byanyu ngo niko biri bugende ibyo nimubivemo iyo mana ntabwo ibaho Imana imeze uko ntibaho Dawidi ategetse abanyagihugu bose kwiyiriza ubusa kugira ngo umwana wabeho kandi yamaze kwica umugabo we waritwariye umugore we babanye aramwishe we yumva ko umwana we gupfa atagomba gupfa kandi uwo mwana agomba gupfa ku ngaruka z'icya Dawidi yakoze nuko rero abanyagitugu bose abicanyi bose nuko bameze ariko siko byagenda hari ibintu byinshi cyane duhora tukavuga ariko abantu bagaceceka bakagumaho ubushize navuze ibyiza bya Habyarimana yo madamu ariko yankubitiye mu kadeyi ariko nta kibazo ntabwo twakomeza kuvuga ibibi gusa niba ikindi kintu cyiza ariko ntabwo dushobora kuvuga ibyiza ibibi bidahari kuko urubanza rwa Kayibanda uko rwakatitse na bagenzi be nshaka ari amazina y'abari abantu kuko mu bantu nabo ni indyarya turabivuga tukajyaho bakajya muri ya mashyaka yo mu gutwi hari amashyaka yo mu gutwi yewe mukanyi uze kuvuga uku yewe mako uze kuvuga uku yewe haziga uze kuvuga uku ayo mashyaka nayo dushaka nimuze ku mugaragaro abo bantu barahari abiciwe barahari n'imiryango ejo bundi banyeretse amafoto ndayareba abo bantu batanga imbabazi cyangwa se bavuga icyo bifuza kugira ngo igihugu gikire muraga kujya mu mashyaka yo mu gutwi amashyaka yo mu gutwi ni mabi tuvure igihugu kuko uko Kayibanda yishwe biraboneka neza narababwiye mu kiganiro nigeze gukora ibyagiriji cyangwa se cyabona cyangwa se umugabo gute umuntu yaba atagambaniwe kwicwa no gushyingurwa bikabashaka kuba nka Kizito ngo ntasomerwe misa icyo kintu ubwo ntiwumva ko umuntu baba bagufatanya igihanga ikibazo rero gihari n'iki nubwo Habyarimana atamushyizeho ibiganza sinari impari
ariko kuri nuko bigomba kumwitirwa kuko ne wafashe iki wafashe ubwo butegetse ikindi kuba narabonye ko Habyarimana yicishije bugufi akagura bya bitenge nka wa mugabo wari kubisa umugore ntabwo bivuze ko amategeko arangiriye ese amategeko ateganya iki kuri rubanza mwakomeje kurusutamaho akaba ariyo mpamvu mwanga kuvuga kuri mucenga nago nta bibazo dufitanye n'abanyenduga nta bibazo dufitanye n'abakiga kandi bigaragarira amaso yacu ese koko abo bantu Habyarimana akayibanda ko bigendeye abo bantu bari bari muri abo bicanye nyabona urwo rutonde ari umuntu wigeze kuri Mariko narushakishe ndarubura urwo rutonde rw'abo bicanye niba tuvire mu bintu ikindi kibabaje nuko usanga bene abo bantu nibo batera nkunga bakuru babavuga ibyo bintu gutanga ya amafaranga gutanga ya amafaranga ubundi abaza kuvuga bakaza kuvuga ibigusha neza abo bantu bafitemo uruhare abo bantu ni mubavane nibavemo ntabwo tuzahora buri munsi tuvuga ku kintu kimwe ikindi nuko bidashatse kuvuga ko abantu bose bari bari ku mutekereza bwa Habyarimana bose ari abicanyi bagize uruhare muri ubwo bicanyi ntabwo ibintu bigomba gufata abana ba Kagame ngo tujye tuvuga ngo Kagame ngo yishe abantu ngo abana be ni mubici no wabigize n'uruhare we wagomba kugira gute agomba kubiryozwa ntabwo bigomba gufata abana ba Habyarimana ngo Habyarimana yishe kareba ngo abana ba Habyarimana babura inzira babura imivomo babura bavoma amazi ngo kubera ko isa yarahagarariye ubwo bwicanyi impamvu ko yarahagarariye niwe wari mukuru kandi kindi niwe wagombaga kubibazwa nka se w'igihugu cyangwa se uwari ukuriye iyo kudeta niwe kuko niwe wagiye muri uwo mwanya ariko se ubu koko dufunga amaso imbere y'iki kintu abiciwe barahari n'imiryango igaragara hagomba umuntu wari kwica abantu uyu munsi ibintu byo muri 73 uyu munsi bifashe imyaka 50 wari kwica abantu uyu munsi umenye ko abana bawe ibintu byo bari kubyumva bafite ibibazo uri kubateza niba abantu badashobora kwishyira hamwe aka kanya ngo bavugane ukuri bavuga ati dushyireho gacaca ibintu birangire dukomeze imbere ibyo turimo byose ntibishoboka ahubwo turajyaho tugakwepana twamara gukwepana tukajya kubavantara abavantara be turabumvikanaho tubogeraho buri miro umuvantara tugomba kumuvuga tugacukumbura n'ibyo yakoze tugacukumbura n'uko yakuze naho yize n'ibyo yariye n'uwo baryamanye aho ngaho kumuvantara sava aho ni sava rwose ariko twajya kugera kuri iki kintu bamako bavuga he mako ibyo bintu bivamo ibyo bintu byarananiranye ntabwo ngomba kubivamo kuko ibintu mwarabimperuje mwabinshyize ku mutwe kandi n'ubundi iki nicyo gihato mu rugamba dufite kugeza uyu munsi ibi bintu rero mwigira ubwoba mwe mwarasazamo ntabwo nshaka kuvuga ko iki kibazo hari abantu kigomba guca umutwe ariko ya gacaca mwakoze mukayizana inkotanyi zigafunga abantu ni muyikora ababicanyi bava imbere y'amateleviziyo ni muyikora ababicanyi batuvire muri politiki mu gihe cyose batarasaba imbabazi kuko ibyabaye byarabaye ntabwo aribyo tuzagumamo ariko amazina yabo bicanyi ntagaragare nta muntu n'umwe uhangara kuyavuga n'ugerageje kuvuga izina ry'umuntu aranga ngumva ngo uri gucanishamo abantu ngo baciyemo ibice hanyuma rero twashaka kwihesha amahoro atabaho ikintu najyaga nita kwimahoroniza ukimahoroniza wimahoroniza kumuvantara naho dutandukaniye nabo abavantara ikintu batinya ni iki batinya kuvuga ibyaha bakoze natwe turi abandi niba ari ibyo natwe turi abandi bavantara b'ubundi bwoko nazi gute ushobora kujya gucira umuntu urubanza ukavuga ngo mwishe abantu mwagize uku mwarasahuye
kubera ko bari bagize iyo myaka 40 mu buhungiro ariko twamara kugera ku byacu bisa n'ibyabo nimushake ko tubivuga abo bantu bose ni barabanyarwanda inawe ni sasa bakubita mu gahanga abo bantu bose ni barabanyarwanda nirahanishwe itegeko rimwe niba umuntu yarishe akicana agasiga imfungi nyuma ye uwo muntu izina rye nirije hari bavuga ngo uyu muntu yakoze ibi nibi hana gura kubava ntara gusa twagira kubava ntara ibintu bikaba mafi aho ngaho rwose sava kandi bya habakoze birasa nibi ngibi kandi bya ntara bakoze ninje mwebwe mwaberetse urugero aha niho hari ikibazo ikindi tumeze nk'abavantara nyine kubera iki baraje gacaca yose bashaka umuntu wese wari mu gihugu wari ukomeye wabyumvaga kimwe n'ubutegetsi bwari buriho uwo muntu wese utarapfuye yarahunze yarafunzwe natwe turafata abantu bose kubera ko ari abakiga kubera ko avuze ibintu ko abitekereza kubera ko avuze ibintu ko ntabishaka twarangiza ati uriya ni umukiga bariya ni abakiga twarangiza bati bariya ni abanyenduga narashakije n'uyu munsi navuze ko Kayibanda atari umwere ariko ibyaha numvise ku mateka bamushinje ni ugusaza yihuse niba ari ugusaza yihuse icyo cyaha kikaba gihari cyanditse mu mategeko umusaza ngo yari atangiye gusaza yihuta ngo yari ari gusaza yihuse kubera iki Gatamako ntabwo ari wenyine yewe Gatamako ntabwo ari we nta nubwo ari ugahuta kurusha bamako nubwo jye wenyine ndi muri cya kiringo n'ubundi ndacyagerageza ariko usaza yihuse nicyo cyaha numvise kiriya cyo niba ari icyaha ubwo ngubwo abafite imvi mwese nimuve muri politiki mwese mugire vuba mugende muvemo n'abafite impara muvemo ngo hazasigara mwabafite Madrid none se mbigire gute nicyo cyaha numvise yaratangiye gusaza yihuse yarananiwe nimba utananirwa muri ibi ngibi tubamo ikibazo rero gihari ni kimwe njyewe ndagira ngo mbabwire ngo ntabwo twazagoba muri ibi bintu tubeshyana icyaha ntigihabwe nyiracyo icyaha ntikiryozwe uwagikoze tugahita dufata ibintu byose tukabishyira nk'uko abavantara babikoze twarangiza tukabasaga kandi ibyo bakoze nibyo batwigiyeho mbabeshye se nta rupfu rushyashya bazanye biriya bintu byose bakwitwa abavantara kubera ko basubiyemo ibyo byaha ariko nta rupfu rushyashya bazanye simba izina bari ku butegetsi bw'u Rwanda bwabayeho kuva na kera ku ngoma y'abami ariko biteye isoni n'agahinda njyewe rero impamvu mvuga ibi bintu akenshi turajya aho idamanjye Karasira Kayibanda Kizito n'abandi banyamihirwa bose kubera ko barenze ha hantu twebwe twahagamye imbabazi za Kizito murigwa muri indi mbabazi yatwigishorera abarundi babuzuba kabura gusa abagarukanemwo iyo mpwemu nziza dukuremwo ya shetani kandi nimuze muvuga yuko ijana ku ijana twese tuzokwama tugororotse ntibibaho twebwe rero nitwe tuzogira iyo efo rero ahibera si yindi aha muri mwebwe mwenyene cyane babwira igitangaro kirimo enda murabe amategeko agenga impunzi nta mpunzi honye mu gihugu cyawe wahunze hasere ikigufuta nta mpunzi ishobora kubonana n'umukuru w'igihugu yahunze ntibibaho nta droit politique abagifise n'impuzamakungu abasigaye rura wa oni ntabakiri uw'icyo gihugu
muga twebwe mu Burundi iyumvire uri impunzi gushika uvuga kuti je ndi hinduye karanga muntu kuva ubu ndi diaspora ugacuvuga ngo je ndi diaspora sinzi impunzi aha mwaje kuko muri diaspora iyo mwa mwari impunzi ntimwaze ikico gende mumenye uko ni gitangaza gikomeye nico je nico kimpa umwizero ukomeye cyane Burundi buri ko burahinduka biteye ubwoba ubu nta numwe adafisa kaboga k'igihugu cyiwe jewe mbonye abantu bashobora kwandika makete banyandikira bati dutabare udufashe dutahe ndagatenda aterihoro cyagihe abari baheruka kunyandikira je navuze okay ngirambira barundi duteranya amahera tuje kubatahana sabe wacu davuko nabi wacu reka rero buturondera mahera dufata amabisi tuje kubazana hashisere yapfuye kuvyumva yaci batahana cyari vyarananiranye kuko bavuze ati reka rafite uburenganzira bwo kuza kubatora none se barundi je ndise barundi abarundi basanzariye hose ntegeza kubarondera umurundi wese ategeza guterera umuganda wiwe itafarigiwe kugira imbarazi yadusigini mwarangiza mwagera kuba ku mwagera kuri babaciga ati mwagera kubanyinduka ati bara n'indyarya hari akantu kera bajyaga bavuga abantu barikunda je nakuze nzi ko nyenduga ari abantu bo ku gikongo none kubera ko abantu bakundaga gusuka baza mu bugarama cyangwa baza mu tumbi duce tw'ubusozo bakaba ati abanyenduka ati bara rero gabarakatsirwa n'Imana nari nkunda abasaza birirwa bavuga ngo yararoze nguri ya n'umurezi ngo kwari n'akantu uzageye ariko bose nababaroze n'ibiki n'ibiki bahurira ku munyenduga rero ati reka reka ati bararoga ati reka reka tugabo ntiburutswa kandi abasozo wagera handi ati yo tabasozo tabasozo tibamanura inkuba tabasozo tabasozo si abantu ibyo ndabivuga ndabizi narabibonye ariko bagera ku munyenduga bakamuteraniraho bizwi neza ko abanyenduga ari abaroze abarozi babo bagahita baboze bakayiragira bene none natwe turajyaho abicanyi bacu ibyaha byacu ntidushaka ko bijya kumugaragara tukiriza abaturage inzara ubusa nguma mu rugo kugira ngo tuvuge abavantara oya je ntaho mpagaze nta munshaka ko mbabaza ariko niba icyaha cyarakozwe ni amateka yacu kuyasiba uribeshya igikuru za mbabazi za Kizito zishobora kugira ikintu zikora cyonyine kandi mbabazi umuntu akazihabwa yazisabye kuko kuba bari umuntu utazisabye neza zakubwira ati jye nta mbabazi nagusabye ikindi abashinja abandi mujye kumugaragara mubivuge bitari ibyo umwanzi wa mbere twaba dufite ni we wanga kuvuga akababaro kawe ufite ni we wanga kwemera ko hari uruhare wagize muri ibi bintu byabaye mu Rwanda naho ubwo ngiye kuvuga nasarara ikindi murumva iri jambo rya perezida w'u Burundi hakeneye abantu bo guhitura abanyarwanda kwanga amashitani avemo babandi bitwaza ngo twe turi abana beza nturi impunzi kuko niba uri impunzi ukaba uri Kigali uvugira Kigali wowe nzakugaruka hejo wowe w'intore wowe ushaka kuzana ibindi bintu ngo bamakongo bacaneshamo abanyarwanda no ntabwo ariko bimeze ibyo tuvuga buri gihe nuko mwanga ko tubivuga ibyanyu mwarangiza mukatwohereza amacuma hinanye kugira ngo dupfe byaha byanyu bitagaragara ndumva rero ntajya kure n'abatsindiye reka mbasezereho mbabwira nti mugire isabato nziza mbabwira nti mugire umunsi wa weekend mwiza ubwo turi kumwe nimbona karyo nejo tuzongera murakoze bye musigarane n'aka karirimbo ubwo turi kumwe ntimugire ubwoba n'agasimba k'agasirikare bye. Ndarira aba bahungu ni impanga aba
aba bahungu ni impanga bafite ibanga ryo ribaranga bafite icyasha cyo mu gahanga bafashe cyane bagwira ingoma ibaho icyasha cyo mu gahanga aba bahungu ni impanga zikundi manga ni impanga zanga muhanga ukura kongobotse birunga akoze hasa ageze muhanga we kayibanda reka ngo ho nde naho wabimazwa imbanda nta republika mbonye mu nduga aba bahungu ni impanga Imiyongoma meru umugara arya imiganura ngangaza bo mu birunga baramutaka baratetesha arabasoneka abahemba iryo ringaniza bamwita imana uwo mubyeyi n'ibindi ntazi harimo ikinani ubwa baratashye wangu umugoro usura amazu kazana unyamuburiri wangu kuguna magufu kazana uyamira bunguri Rwanda we Wangu umugoro usura amazu kazana unyamuburiri wangu kuguna magufu kazana uyamira bunguri Rwanda we Wangu umugoro usura amazu kazana unyamuburiri wangu kuguna magufu kazana uyamira bunguri Mwe bajinga mugira nabi mukagena nabi mwagashwanya bujicho gisiga Ya hazaza nzizi zira mwaga here yakaziruhande no mu ruhango ni muharenge gasop gasop igakurazo nziyi zira ibingira wanje zangaragira nibyo bizanyera nzabisonga machini gani spanyuresheza aba bahungu ni impanga Ruhengeri bikira umurame ikibeho hacura imiborogo ngizo mine ngizo bombe na grenade igihugu cyose dore igipindi ngutwa tuzi dore ikinyoma ngako kagozi Kuguna magufu kazana uyamira bunguri Rwanda we Wangu umugoro usura amazu kazana unyamuburiri Wangu kuguna magufu kazana uyamira bunguri Rwanda we Wangu umugoro usura amazu kazana unyamuburiri Wangu kuguna magufu kazana uyamira bunguri Kabutindi yaje yica hambazura yarabiciye bicumba umwotsi akando ikavuza ubuhuha agafunika menu duhanga amagereza mu bani yanga nyungu iriye yariye benshi magana menshi ataha rweru igihugu cyose gikubita inkongi ireba yazana ngo ni urusinga ibi byasize ubwenge bw'abasize abonye bitarya tebangarama imiturirwa itura hasi ubutabera butwara mu ruhago bona karewose yakuriye imahanga nta gihanga afitanye n'u Rwanda uri abanyarwanda n'umwanda niyo mpamvu yibera imahanga walai walai Kayibanda we kayibanda wagarutse ukareba ibyo warani ukabizira byahindutse bahinga ku munwa ni repubulika mu bikorwa ni karinga barica bagatabo bakazura bagata ku karubanda abyara wehe wagarutse ukareba amahoro twaririmbaga yahindutse amahongo nindu zaducura nawe nindu zaduhuza itakiyo mbwiye kava kure akora mu rwubatsi kwita agakora mu mutana mu bitugu nabaye nkaye